Nitwa Israel Mbonyi Chambu ariko tukarihina tukavuga Israel Mbonyi ni Mbonyi Chambu byaje kuba mu baririmbyi tukavuga Mbonyi gusa. Ndi umusore w'umunyarwanda ndavukiye muri Kongo ariko narerewe mu Rwanda niho nakuriye kugeza uyu munsi. Nkaba ndi umuririmbyi uri indirimbo zo guhimbaza Imana no kuramya. Nkaba naratangiye igihe kitari kinini cyane, natangiye ncuranga ndangije ndaririmba gahoro, ariko kubikora neza carrière solo natangiye mu mwaka wa 2013. Kumve ko utarubaka. Yego. Hasigaye ko mbona umutambukanye.